Kuva twaza ku isi kugeza uyu munsi tuzi ko ijuru ribamo ibyiza gusa. Tuzi ko mu kirere ari heza kurusha hano hasi. Birashoboka ko abantu bakigera ku isi barebaga ibicu bakabona uburyo badashobora kubirebesha amaso ngo babiheze, bakabona uburyo inyoni zibyogoga zibinyereramo, bakumva nabo bifuje kuguruka bakamera nkazo. Kuri twe ijuru ni ryiza cyane ku buryo banatubwiye ko ariho hantu bazakora ibyiza hano ku isi bazajya kwiturira, kandi bazajyayo bagurutse. Uyu munsi turaguruka tukava hano hasi tukogoga ikirere, tukava ahantu hamwe tukajya ahandi. Birasa naho ibyifuzo by'abantu batubanjirije byagezweho cyane, kubera ko uyu munsi indege nibwo buryo bwo gutwara abantu n'ibintu bufite umutekano kurusha ubundi bwose bubaho. Nibwo buryo bwizewe bwo kugenda, kubera ko abantu 0.07 mu bantu miliyaridi nibo bicwa n'impanuka z'indege. Bivuze ko mu mamiliyoni menshi y'indege izitagera kuri imwe nizo ziba zifite ibyago byo gukora impanuka. Uburyo bwa mbere butizewe mu gukora ingendo ku isi yose ni ukugenda kuri moto. Mu bantu miliyaridi imwe bagenda ku ipikipiki 212.57 irabahitana. Wigereranije n'indege nawe urumva ikinyuranyo. Gusa indege ni igaragara nk'itakwizerwa kubera ko ntabwo byumvikana neza uburyo igisanduku gishobora gupima toni 800 kijyamo amagana y'abantu kikagenda kireremba mu busa kikava ahantu hamwe kikajya ahandi. Amakompanyi ashinzwe iby'indege nka FlightAware akurikirana indege ziri mu kirere umunota ku wundi yemeza ko igihe icyo ari cyo cyose mu kirere haba hari nibura indege 9,728. Nibura kano kanya mu kirere cy'isi hari indege zitari munsi y'izo ngizo. Izi ziba zitwaye nibura abantu miliyaridi 1,270,000 n'abantu 406. Bivuze ko aka kanya umuntu umwe muri 7 mu batuye isi ntabwo yishinzeho ibirenge, ari mu kirere. Mu kirere hahora 1/7 cy'abatuye isi. Igihe mu kirere haba hari abantu bake ni mu ntangiriro z'umwaka. Mu bihe by'intangiriro z'umwaka mu kirere haba hari indege nibura 3,500. Abantu baba barimo kwishimana n'imiryango yabo bari ku butaka. Noneho nubwo ari bwo buryo bw'ubwikorezi bwizewe kurusha ubundi, indege ikoze impanuka yica amagana y'abantu icyarimwe. Ibi ngibi turabizi cyane kubera ko aka karere dutuyemo gaherutse kubura ibinyacumi by'abagatuye baguye mu mpanuka y'indege ya Ethiopian Airlines. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Ni gute twageze hano? Ninde wazanye mbere na mbere igitekerezo cyo kuguruka akabatangije umushinga utuma buri mwaka nibura abantu miliyaridi 4 mu isi bava ahantu hamwe bakajya ahandi banyuze mu kirere nibura inshuro imwe? Mu 2036 nibura abantu miliyaridi 7,800,000 bazajya batega indege buri mwaka. Ni imibare y'agateganyo ya IATA. Aba nibo bahuza amashyirahamwe yose y'ubucuruzi atwara abantu mu kirere. Birumvikana icyo gihe tuzaba turi miliyaridi 9 mu isi. Ariko ninde wazanye ibi bintu? Reka tubivugeho. Kuguruka bisa no kunguka ububasha bwo kugenzura ibintu byose biri ku isi. Ntabwo ari ugukunda ubwigenge inyoni zaturushije gusa, ahubwo bisa naho abantu ba kera bumvaga ko iyo ubashije kujya mu kirere aho nta kintu na kimwe gisigaye ku isi kigusumba, uba wabaye umugenzuzi n'umugenga wa byose bisigaye ku isi. Uri hejuru buri gihe niwe ubakomeye. Kera cyane mbere yuko Yezu Kristo aza mu isi, abagira iki bagiye bahimba inkuru zirimo nk'iy'umugabo witwaga Dedal wari umuhanga mu gukora ubukorikori, ariko akanga ko hari uwamurusha gukora ubukorikori. Rimwe umunyeshuri we witwaga Talos yigeze kumurusha gukora ubukorikori, maze Dedal amugirira uburakari bwinshi ashaka kumwica. Ariko icyo gihe Imana Athena irahagoboka irokora Talos ikoresheje kumuha amababa aguruka nk'inyoni. Bahimbaga inkuru zigaragaza uburyo agakiza kabo kari mu kuguruka. Bagaragazaga ko nta gakiza kari kuri iyi si, agakiza kari mu kirere mu kuguruka. Kuri bamwe ibyo kubigumana mu bitekerezo no mu migani barabiretse, ahubwo batangira gutekereza uburyo babishyira mu bikorwa. Batangiye gutekereza uburyo umuntu yajya anyerera mu bicu hafi y'imirasire y'izuba. Iki gihe abagira iki batangiye kujya bashushanya imashini ziguruka. Bikaba ari ibishushanyo nabo batazi uburyo rimwe bizaguruka, ariko bakabishushanya. Mu myaka y'1400 nibwo umuhanzi w'umunyabugeni w'umunyamuziki w'umunyamibare w'umwanditsi n'ibindi byinshi umutaliyani Leonardo da Vinci yifashishije imibare yasobanuye uburyo abantu bashobora gukora imashini iguruka. Uyu munsi abantu baramutse bifashishije ibishushanyo bya Da Vinci, ibishushanyo birimo imibare bigaragaza uburyo yakoresheje ubuhanga n'ubumenyi bw'isi n'uburyo umwuka n'umuyaga bikorana na rukuruzi y'isi, abantu bashobora kubona ko mu buryo bw'ibitekerezo cyangwa se teori Da Vinci yakoze kajugujugu n'umutaka yayindi bagurukamo.
Nyuma yaho abandi bashakashatsi n'abavumbuzi batangiye gutekereza gukora imashini zoroshye mu buremere kurusha umwuka zishobora kugurutswa n'umuyaga. Abandi batangiye gutekereza imashini ziremereye zishobora kuguruka zikubita amababa nka kwa kundi inyoni zibigenza. Mu 1600 umupadiri w'umujesuiti witwaga Francesco Dolana yakoze ubwato buguruka. Icyo gihe abantu bari bazi ubwenge bari baravumbuye ubwato bushyirwaho igitambaro gihuha n'umuyaga maze ubwato bukagenda. Icyo gihe Padiri Dolana yashyize ibibalo cyangwa se ibipirizo binini cyane bine byuzuyemo umwuka ku buryo bishobora guhuha n'umuyaga, abizirika ku bwato. Umuyaga wabihuha bikajya bizamuka mu kirere bikazamukana ubwato bubiziritseho. Ni nkuko n'ubundi ushyize umwuka mwinshi mu kibalo kinini cyane ukajya ahantu mu muyaga cyaguruka, uramutse ukitendetseho cyakugurukana. Iki cyari igitekerezo cya Padiri Dolana kitashobokaga, ariko nibura cyatumye abandi bakora ubushakashatsi bugiye kure. Avignon mu Bufaransa mu 1724 Umufaransa wakoraga impapuro witwaga Joseph Montgolfier we yatekereje ko abantu baramutse bakoresheje ingufu ubusanzwe zituma umwotsi uva mu muriro ukazamuka mu kirere bashobora kuzamuka mu kirere. We yarebye uburyo umwotsi uzamuka, yibaza uburyo yawitendekaho akawuzamukaho. Yacanye umuriro maze afata umufuko udapfumutse awuhagamo umwuka awushyira hejuru ya wa muriro. Ibyabaye kuri uwo munsi wo mu kwa 11 mu 1782 byahinduye iyi si ku buryo itongeye kuba nk'uko yari imeze mbere yaho. Mu 1783 Joseph na murumuna we Jacques Etienne Montgolfier bamuritse imashini yabo yagurukaga. Igipirizo kinini cyane kirimo umwuka kizamurwa n'umuriro ubucanye mu gasanduku kakiri munsi, kikagira n'ikindi gisanduku abantu bicaramo kikabagurukana. Iyi mashini bayimuritse i Versailles imbere y'umwami Louis XVI n'umwamikazi Marie Antoinette. Abagenzi batatu bagenze muri iyi mashini ku nshuro ya mbere yari intama, isake n'imbata. Izi mashini n'ubu ziracyakoreshwa. Mu ntangiro kubona abantu muri kiriya kibalo barimo kuguruka byari ibintu bitangaje cyane, ku buryo abakigendagamo bitwazaga amacupa ya za divayi kugira ngo aho baza kugwa baze kwereka abahatuye ko ari abantu bavuye kuri iyi si atari ibimanuka. Abandi bashakashatsi bahise batangira kugerageza gukora amamashini aguruka aremereye kurusha umwuka kandi afite moteri ziyafasha kuguruka aho kwiringira umuyaga gusa. Benshi baragerageje, ariko mu 1903 abavandimwe babiri b'Abanyamerika bari basanzwe bakora amagare, Wilbur na Orville Wright, nibo babashije gukora moteri. Bubaka ikintu gifite imitambiko imeze nk'amababa y'inyoni, cyubatswe ku buryo moteri ikizamura ikagikura ku butaka ikakigeza mu kirere. Bakoze ikintu cyubatse ku buryo umuyaga uzajya uhuha kuri ya mitambiko imeze nk'amababa n'ubusanzwe bita amababa, maze cya kintu kikajya imbere bitewe n'uburyo umuyaga urimo guhuha kuri ya mababa. Dore ibyo bakoze n'ubu ngubu bigikoreshwa kugira ngo imashini ipima magana y'amatoni iguruke idakubita amababa kandi igurukana magana y'abantu n'ibintu bipima amatoni. Indege iraguruka ikaguma mu kirere ibikesha ingufu zibyarwa n'umwuka uhuha ku mababa yayo. Urabona ya mitambiko yayo. Twese tuzi ingufu umwuka ushobora gukoresha ku bintu runaka bikagira ingaruka runaka. Umwuka uri ahantu hamwe utagenda uba ufite ingufu zero, ariko iyo hari umuyaga umwuka ushobora gutuma ubwato bugenda ukabujyana mu cyerekezo cyawo, cyangwa se ukagurutsa ibintu. Birahagije kureba ibiza biterwa n'umuyaga mwinshi. Umuyaga urandura ibiti ugahirika amazu. Nta kuntu abantu n'ubwenge bwabo batari kubyaza umusaruro izi ngufu z'umuyaga. Uko umuyaga ari mwinshi niko uba ufite ingufu nyinshi. Izi ngufu zishobora guterwa n'umuvuduko umuyaga ufite ugereranije n'ikintu kiri ahantu runaka, cyangwa se zigaterwa n'umuvuduko ikintu kiri ahantu runaka gifite ugereranije n'umuyaga. Ibi ngibi ubyumva uri nko ku ipikipiki. Ku ndege ingufu ziyigumisha mu kirere zigatuma ijya imbere zituruka kuri ibi bintu bibiri: umuvuduko w'umuyaga ndetse n'umuvuduko w'indege. Izi ngufu nazo zigaterwa n'umubyimba cyangwa se ubuso bw'indege. Niyo mpamvu indege ifite amababa agamije kuyongerera ubuso. Iyo ubuso bw'amababa ari bunini niko ingufu zivuka zibyawe n'umuyaga uyahushyeho ziba nyinshi. Ingufu zitangwa n'umuyaga uhushye ku ndege ntabwo zigira akamaro bitewe n'ingano yazo gusa, ahubwo n'icyerekezo cyazo. Amababa y'indege ateye ku buryo ahengamye cyangwa se aberamye yerekeza hasi kugira ngo umuyaga nuyakubitaho
ureme ingufu zituma indege izamuka mu kirere. Birumvikana na moteri bigiramo uruhare, ariko umuyaga niwo utuma ijya mu kirere ntihanuke. Ni nk'uko wafata urupapuro rutazinze na gato maze ukarufata amatwi abiri cyangwa se impembe zarwo ebyiri, warangiza ukaruhuha ukirufashe, ugahuha ku buryo umwuka wawe uruca hejuru utambika. Uwo mwuka uhita uruzamura mu kirere. Izi ngufu zitangwa n'uyu muyaga unyura hejuru y'urupapuro cyangwa se y'amababa y'indege zitwa portance. Ni ingufu ziburizamo ibiro by'indege maze ikaguma mu kirere. Iyi indege igiye guhaguruka, portance cyangwa se za ngufu z'umuyaga zigumisha mu kirere ziba zigomba kuba nyinshi cyane, bivuze ko amababa yayo aba agomba kuberama cyane yerekeza hasi kugira ngo umuyaga uyanyura hejuru ugire ingufu nyinshi. Buri gihe iyo umuyaga ugonganye n'ikintu uhita ugira ingufu nyinshi. Ibaba ry'indege riba ribyimbye hejuru, munsi rikaba riringaniye kugira ngo umuyaga uca munsi uba ufite umuvuduko udahinduka. Ubwo n'ingufu ntizize guhinduka, ariko umuyaga uca hejuru hahandi baba ribyimbye wo uze kuba ufite umuvuduko uhinduka, kubera ko uraza kugonga hahandi baba ribyimbye biwongerera umuvuduko. Unyura hejuru y'ibaba ugahura na bwa butumburuke bwaryo cyangwa se kimeze nk'umusozi, maze ugahindura ingano y'umuvuduko n'ingufu, birumvikana bigahinduka. Byahura na wa wundi wo munsi wo udahinduka, indege igahita izamuka mu kirere. Iki gihe baba baremye ibyitwa force verticale. Ingufu zihagaze zerekeza hejuru ziba zigomba guhangana n'ingufu zerekeza hasi, arizo zibyarwa n'ibiro by'indege. Bigakorwa ku buryo ingufu zizamuka zaremwe n'umuyaga ziba nyinshi kurusha izerekeza hasi zaremwe n'uburemere bw'indege. Iyi ngufu zerekeza indege hasi zibaye nkeya, izerekeza hejuru zikaba nyinshi, indege irazamuka. Iyi ndege igiye guhaguruka bayongerera ingano y'amababa. Hari amababa yikunjura cyangwa se ibice by'amababa byikunjura kugira ngo byongere ubunini bw'indege, bikaza kwikunja ari uko indege igeze mu kirere. Kugira ngo amababa abone umuyaga uhagije, indege zigira moteri yitwa moteur à hélice. Hélice bijya kwandikwa nka helicopter. Hélice ni ubwoko bw'imashini ihuha umwuka iwukura mu ruhande rumwe iwujyana mu rundi. Ni hafi nka kwa kundi ventilateur zikora. Ventilateur uyirebye uyiturutse inyuma ubona ituje, ariko imbere ahari ya mababa ibihuha umwuka iwujyana imbere. Uko niko indege ifite mwene izi moteri munsi y'amababa zikora nka ventilateur, zihuha umwuka mwinshi cyane ziwerekeza imbere, zigakora icyitwa propulsion, gusunika ikintu ukijyana imbere. Izi ventilateur nizo zijya zigwamo nk'inyoni mu kirere, indege igakora impanuka. Uzazibona ku ndege ziba ziri muri bya bintu bijya kumera nk'amatara. Ibi ngibi byongeraho ibyitwa reacteur. Reacteur ni ubundi bwoko bw'imashini zishinzwe gushyushya wa mwuka indege irimo guhuha kugira ngo usohoke vuba, usohoke muri za ventilateur vuba. Indege nini zigira reacteur enye. Reacteur imwe iba ifite ingufu zingana n'izi modoka z'amavatiri 320 yose yishyize hamwe. Indege za mbere ziswe avion à réaction zatangiye kugera mu kirere kuva mu myaka ya za 50. Indege yashoboraga kwambuka inyanja ya Atlantique mu masaha 7, bakazita long courrier kubera ko zishobora gukora ingendo ndende zidahagaze. Yamenyekanye cyane ni Inyamerika yitwaga Boeing 707. Hanyuma haje Caravelle yakozwe n'abanyaburayi, ikurikirwa n'umuryango wose w'ama Airbus nka A300, A340 n'izindi. Ubundi indege zitwara abagenzi ntabwo ziba zigomba kurenza umuvuduko w'ibirometero 900 ku isaha, ariko hari indege bita supersonique. Ikinyabiziga kiri supersonique ni ikinyabiziga cyose gishobora kwiruka kurusha ijwi. Ijwi ryiruka ibirometero 1224 mu mwuka urimo dogere Celsius 15 z'ubushyuhe. Uyu ni wo muvuduko amajwi yanyu akoresha ku matelefone mu gihe cy'ubushyuhe buri kuri dogere Celsius 15. Dogere Celsius 15 nibwo bushyuhe buba muri mu kirere aho indege zigendera. Nyamara ku isi habaho indege zigenda ibirometero birenga 2000 ku isaha. Yamenyekanye cyane ariko yahagaritse akazi mu 2003, yitwaga Concorde, ni y'Abafaransa n'Abongereza. Yagendaga ibirometero 2200 mu isaha. Yagendaga ku muvuduko ukubyijwi inshuro ebyiri. Imbunda nyinshi zisanzwe zirasa isasu rigenda ku muvuduko wa metero 500 ku isegonda, ubwo ni ibirometero 1800 mu isaha. Birumvikana ko iyi ndege yashoboraga gusiga isasu. Igisirikare cya Amerika gifite yitwa Falcon HTV-2. Iyi ngiyi igenda ibirometero 20,920 n'ibice 5 mu isaha.
gusa nayo ni indege ya gisirikare, ariko kuri uyu muvuduko wayo iramutse ihagurutse barashe isasu yagenda ikagera i Rusizi, igakata ikagaruka, igahura na rya sasu ritararenga intara y'Amajyepfo, byahurira nk'i Huye. Mbere y'uko indege iguruka bayikorera ibinyacumi by'amagerageza ku buryo indege ihaguruka biteguye buri kintu gishobora kuyibaho. Bareba niba za ventilateur zihuha umuyaga uyigurutsa zikora neza, bakareba niba zakomeza gukora igihe baza kugongana n'inyoni mu kirere, bakareba niba zakomeza gukora igihe baza kugwa ku kibuga kirimo amazi, bagapima amapine. Indege nka Boeing 747 iba ifite amapine 18 kandi bayihindurira amapine buri uko iguye nibura inshuro 150. Buri uko indege iguye kandi bareba niba bayongeramo amavuta cyangwa se ibyinywa kugira ngo iguruke. Muri Boeing 747 hajyamo nibura toni 170 za kerosene. Irumvikana nk'amavuta menshi, ariko ntabwo inywa kurusha amamodoka yanyu, kubera ko ubaze neza wasanga inywa litiro 2.5 ku birometero 100 kuri buri mugenzi. Izi litiro 2.5 ku birometero 100 kuri buri mugenzi, buri muntu wese utunze imodoka yazigondera. Gusa baramutse bagusabye kuyuzuza amavuta byagutwara atari munsi ya $300,000 z'amanyarwanda. Mbere y'uko indege ihaguruka kandi babanza kureba uburemere bw'ibintu igiye kwikorera. Byose biba bipimye. Ni nayo mpamvu mu ndege babagenera ingano y'ibiro mutagomba kurenza. Baba bagira ngo bamenye ingano y'ibyo indege iza kunywa, kubera ko indege yikoreye byinshi inywa byinshi. Nyuma yaho umupilote aba agomba guhitamo inzira ari bunyuremo mu kirere, kubera ko ntabwo banyura hariho hose. Didier Tabure ni umwe mu bapilote muri kompanyi y'indege ya Air France. Avuga ko umupilote ahitamo inzira akurikije hatari buhure n'umuyaga mwinshi uturuka imbere y'indege. Iyo ikirere kimeze neza ugahitamo inzira ari bukoreshemo igihe gitoya, bikanamutwara amafaranga make. Ku bibuga by'indege haba hari umunara cyangwa se inzu ndende yitwa tour de contrôle. Haba hicayemo abantu bareba ahantu hose mu kibuga. Bamwe baba bashinzwe kuyobora indege zimaze kugwa zirimo kugenda mu kibuga rwagati muri aerogare cyangwa ya mazu yose abakikije ikibuga, ndetse no muri piste. Piste ni twatuyira indege zihagurukiramo cyangwa se zigwamo. Abantu bari muri uyu munara bavugana n'abatwaye izo ndege babisikanya izigwa n'iziguruka ngo zitagongana, kubera ko inzira ziba ari nke kandi indege ari nyinshi. Ku bibuga mpuzamahanga binini indege ziba zisa n'izitonze umurongo, kubera ko hafi buri minota 2 indege iragwa. Iyi indege ikimara kuva ku butaka ntabwo iba ikirimo kurebwa na ba bantu bicaye muri wa munara, ahubwo undi muntu uri muri kimwe mu byumba byo hasi niwe uhita yikurikirana. Kuri mudasobwa ye haba hiyanditseho nimero y'iyo ndege, umuvuduko ifite ndetse n'ubutumburuke iherereyeho. Uyu nguyu niwe barimo kuvugira muri radio ayobora umupilote mu nzira arimo kunyuramo. Hari intera indege imara kugeramo, umupilote agahindura radio agatangira kuyoborwa n'undi muntu uri ku kindi kibuga cyangwa se mu yindi kabine mu cyerekezo arimo ajyamo. Mu kirere haba hari amagana y'indege. Nuza kujya ku rubuga rwa internet wa3.flightradar24.com ushobora kuza kureba umubare w'indege ziri mu kirere muri ako kanya. Mu kirere cya Kanombe indege zishobora kubisikana ari ibinyacumi zijya mu byerekezo bitandukanye. Ubwo nateguraga iki kiganiro byari biteganijwe ko hagati ya saa 3 za mu gitondo na saa 4 z'ijoro i Kanombe haza kugwa indege 26 zivuye hirya no hino ku isi. Ukoresheje Flightradar24 cyangwa se urundi rubuga rwitwa flightaware.com ushobora no gukurikirana indege runaka. Uramutse uzi nimero y'indege umuntu wawe yicayemo, ushobora kuyikurikirana ukajya umenya aho igeze kuva ihagurutse ku kibuga cy'indege runaka kugeza iguye ku kindi kibuga cy'indege, kugeza ikivuyeho ikagira ahandi yerekeza. Hamwe n'iri koranabuhanga ringana gutya, ni gute indege zikica amagana y'abantu buri mwaka? Nk'umwaka ushize impanuka z'indege zishe abantu 556 mu mpanuka 15 zabaye. Nubwo indege zikiri uburyo bwa mbere bwizewe bw'umutekano mu ngendo, hari abantu bagipfa bishwe n'indege. Umuntu urimo kugendesha amaguru aba afite ibyago byo gukora impanuka inshuro 6 kurusha umuntu wicaye mu ndege. Toronto muri Canada ku itariki ya 2 y'ukwa munani mu 2005 indege ya Airbus ya kompanyi Air France yataye umuhanda uyerekeza mu kibuga, ariko ntiyagira uhitana.
ku ya gatandatu y'ukwa munani mu 2005 ku nkengero z'ikirwa cya Sicile mu Butaliyani, indege ya ATR 72 ya kompanyi Tunenter yiroshye mu mazi, abantu 13 barapfa. Atene mu Bugereki ku ya 14 y'ukwa munani mu 2005 Boeing ya kompanyi Helios yisekuye ku butaka, abantu 121 barapfa. Ku ya 16 y'ukwa munani mu 2005 muri Venezuela ku mupaka uyigabanya na Colombia, indege ya ND-80 ya West Caribbean yarahanutse, abantu 152 bahita bapfa. Sumatra muri Indonesia ku itariki ya 5 y'ukwa 9 mu 2005 Boeing ya Mandala Airlines yisekuye ku mujyi wa Medan, abantu 117 bari mu ndege bahita bapfa, 47 bari hanze barapfa. Lagos Nigeria ku itariki ya 22 y'ukwa 10 mu 2005 Boeing 737 ya Bellevue Airlines yarahanutse, abantu 117 bahita bapfa. Ku itariki ya 10 y'ukwa 12 i Port Harcourt muri Nigeria, indege ya Sosoliso Airlines yananiwe kugwa ku kibuga yica abantu 107. Mu 2005 honyine impanuka z'indege zishe abantu 1554. Umva undi mubare hano. Mu bihugu biteye imbere nibura indege 9,000 zinyura hejuru y'imitwe y'abantu buri munsi mu gihugu kimwe. Abantu batega indege mu buryo buhoraho iyo bagiye guhitamo kompanyi y'indege bajyana nayo, babanza kureba niba iyo kompanyi yizewe mu birebana n'umutekano. Bareba niba indege zayo zidakunda gukora impanuka. Kompanyi zikunda gutungwa agatoki kuko zifite umutekano muke wo mu kirere ni izitwa low cost. Ni izahembwe low cost, ni kompanyi z'indege zihendutse cyane mu biciro. Nyamara kompanyi zihendutse cyangwa se low cost aho zitandukanye na kompanyi zisanzwe ntabwo ari ku mutekano wo mu kirere, ahubwo ni ku mudendeza abantu bagendamo. Kompanyi zisanzwe zo zigwa cyane cyane ku bibuga by'indege mpuzamahanga, mu gihe low cost zo zinakoresha ibibuga bisanzwe by'imbere mu bihugu. Ibi bivuze ko ushobora gutega indege iva Kinshasa ije mu Rwanda, umwe agatega kompanyi isanzwe ihaguruka Kinshasa ikamanukira ku kibuga cy'indege cy'i Kanombe, mu gihe wateze low cost izamusiga i Kamembe agatega imodoka imuzana i Kigali. Ikindi, abagenda muri low cost kenshi baba begeranye, kandi iyo bashatse ibyo kurya bishyurira ibyo kurya mu ndege ku mufuko wabo. Mu Rwanda kugira ngo utware abantu mu ndege bigusaba uruhushya rutangwa n'ikigo cyitwa ORAC, Office Rwandaise de l'Aviation Civile, cyangwa se Rwanda Civil Aviation Authority, RCAA. Ni ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'indege za gisivile. Abangaba nibo bagenzura imiterere n'ubuziranenge bw'indege zose zinyura mu kirere cyacu. Bashobora no gukumira zimwe mu ndege bakazibuza kuguruka hejuru yacu kubera ko batazizeye. Banafite uburenganzira bwo gusuzuma indege yose iguye ku butaka bwacu, basanga hari ibyo itujuje bakayishyira ku rutonde rw'umutuku, urutonde rw'indege zidahawe ikaze mu Rwanda. RCAA nayo ntabwo ikora ibyo yishakiye kubera ko itanga impushya igendeye ku mahame yatanzwe n'ikindi kigo cyitwa OACI, Organisation de l'Aviation Civile Internationale, gikorera Montreal muri Canada. Buri kompanyi yose igihugu yabikomokamo cyose, zose zitegetswe kubahiriza amabwiriza amwe. Rimwe na rimwe kompanyi z'indege zo mu gihugu kimwe zishobora kwisanga hari ibihugu zitemerewe kugeramo, kompanyi zo mu gihugu zose uko zakabaye. Amagenzura ajya akorwa na OACI ashobora gusanga kompanyi z'indege zo mu gihugu runaka zikoresha indege zishaje cyangwa se zitizewe mu buziranenge, cyangwa se abapilote bazo batarahawe amasomo ahagije. Nibyo byigeze kuba kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu 2006 kompanyi z'indege zose zo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zabujijwe kuguruka mu kirere cy'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi kubera ko inyinshi zabaga zishaje, zidafatwa neza, kandi n'abapilote bazo batizewe mu bunararibonye. Mu mpera z'umwaka ushize umuryango w'ubumwe bw'Uburayi wavuguruye uru rutonde. Kompanyi z'indege 21 zo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntabwo zemerewe kwerekeza mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi. Kubera gushyiraho amabwiriza no gukora intonde z'umutuku ku ndege zimwe na zimwe, ikirere cy'Uburayi na Amerika nicyo kirere kirimo umutekano kurusha ibindi byose mu isi. Kubera iyo mpamvu kandi iki kirere nicyo kibamo umubyigano ukabije w'indege. Ikirere kitabamo indege nyinshi nko muri Amerika y'Amajyepfo na hano iwacu muri Afurika niho haba impanuka nyinshi z'indege. Bisa naho indege nke zinyura mu kirere cyacu ziba zifite ibyago byinshi byo gukora impanuka. Indege zikora kuri uyu mugabane wacu zijya ahandi hanze y'uyu mugabane nta kibazo zifite, ariko izikora imbere mu bihugu, ni ukuvuga zitwara abantu zibakura ku kibuga kimwe zibajyana ku kindi imbere mu gihugu, nizo ziba zifite ibibazo kubera ko ni indege nke ziba zishaje, kenshi ziba zaraguzwe mu makompanyi y'Iburayi yahagaritse kuzikoresha kubera ko zishaje.
gusa ibi nanone ntibivuze ko indege z'amakompanyi mpuzamahanga asanzwe yizewe ku mutekano zo zidakora impanuka. Nyamara iyo bakoze indege mbere yo gutangira kuyitwaramo abagenzi babanza kuyigendesha ibihumbi by'amasaha bayigerageza mbere y'uko bayishyira mu kirere ngo itware abantu. Tukivuga ku by'impanuka, muri aka karere kacu haherutse gupfira abantu 157 bari baturutse Addis Abeba bajya Nairobi, bari mu ndege ya Ethiopian Airlines Boeing 737 Max 8 numero 8 AVG 62450 yakozwe mu kwezi kwa 10 k'umwaka wa 2018. Ethiopian Airlines yayiguze ku itariki ya 15 y'ukwa 11 mu 2018, bivuze ko yari imaze iminsi 85 yonyine ikora. Indege zo muri ubu bwoko ni nshya kubera ko uruganda rw'abanyamerika rwakoze izi ndege za Boeing 737 Max 8 rwasohoye indege ya mbere y'ubu bwoko ku itariki ya 6 y'ukwezi kwa 5 mu 2017. Nyuma y'umwaka umwe gusa mu 2018 iya mbere yahise ihitana abantu 189, yari ya Lion Air yo muri Indonesia. Ni iki mu by'ukuri cyabaye kuri izi ndege? Dore iki ibinyamakuru birimo New York Times byanditse. Boeing 737 Max 8 niyo ndege ya nyuma ya Boeing, niyo iri ku isoko. Ikoranye ikoranabuhanga rigezweho riyifasha gutanga umutekano usesuye. Ni indege zashyizwemo ikoranabuhanga ryiswe MCAS, Maneuvering Characteristic Augmentation System. Ubu ni uburyo bwashyizweho bufasha izi ndege kwigarura mu murongo iyo mudasobwa yazo ibonye ko indege yararamye cyane cyangwa se irimo kureba mu kirere cyane, nko mu gihe cyo gufata ikirere. Ni ukuvuga ko muri izi ndege iyo nka kwa kundi indege irimo guhaguruka ku kibuga ireba hejuru irimo gufata ikirere igasa n'iraramye irebesha izuru mu kirere, iyo iraramye cyane iyi MCAS cyangwa se gahunda ya mudasobwa iribwiriza ikayigarura mu murongo igasa n'iyicuramisha. Iyi gahunda ya mudasobwa isa n'iyigarura ngo irebesha amazuru hasi. Iyi ndege irimo kugenda itambitse, amababa yayo aba arimo gufata umuyaga mwinshi utuma ibasha kujya imbere no kuguma mu kirere. Ariko iyo iraramye cyane irebesha amazuru mu kirere ikamera nk'icyogajuru kirimo kuzamuka, amababa yayo ntabwo ashobora kubona umuyaga. Ariho iyi gahunda ya mudasobwa ya MCAS ihita igarura indege mu murongo igasa n'iyicuramisha kugira ngo amababa yongere afate umuyaga, moteri ntizize kuzima. Gusa iri koranabuhanga ni rishya ndetse abapilote benshi ntabwo barizi. New York Times yabyanditse. Amakuru yavuye mu iperereza ku mpanuka ya Lion Air yagaragaje ko iyi gahunda ya mudasobwa ya MCAS yibeshye ko indege irimo kurebesha amazuru hejuru maze irayicuramisha. Umupilote wayo yahise arwana no kuyigarura ayirebesha hejuru. Uko yayigaruraga iyi MCAS yahitaga yongera kuyicurika kugeza ubwo byabaye inshuro 26 zose. Byasaga naho umupilote arimo kurwana na gahunda ya mudasobwa yari yagambiriye kubica. Byarangiye indege imanutse bucumu yiroha mu mugezi wa Java yica abantu 189. Nubwo amaperereza gikomeje, ariko bitekerezwa ko ibingibi ari nabyo byabaye ku ndege ya Ethiopian Airlines. Mu mwaka ushize hari amakompanyi y'indege yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuze ko atarazi ko iyo gahunda ya mudasobwa iba muri Boeing 737 Max 8 zabo. Hashize iminsi itari myinshi Boeing ivuze ko igiye gukora ubushakashatsi kuri iyi gahunda ya mudasobwa. Gusa birasa naho ibintu bititeguye gusubira mu buryo vuba kuri Boeing, kubera ko nyuma y'uko kompanyi z'indege 8600 zimaze guhagarika gukoresha iyi ndege, Boeing irimo irarwana no kudatakaza amasoko yari yabonye kubera ko yari irimo gukora mwene izi ndege zigera ku 5,000. Hari abantu batanze komande cyangwa se amasoko yo gukora indege 5,000 za Boeing 737 Max 8. Ni igikorwa kibabaje kuri Boeing, ariko gisa naho gishimishije ku bihugu nk'Uburusiya kubera ko Umurusiya witwa Vladimir Tatarenko yamaze gukora indege izajya yihambura igihe hagiye kuba impanuka, maze kiriya gice kiba kicayemo abantu kikavaho kikamanuka mu mutaka, igisigaye kikisenyura ku butaka cyonyine. Dusoreje iki gice cy'ikiganiro cyacu. Ikiganiro tubashimira kuba mukuru.